Neza ikuzimu, impamvu ziciye ku isi igiye kukugaburira ubugingo buhoraho, cyangwa se ikakujyana ikuzimu, ukajya gupfa nabi, ukajya kwangirika. Nizere ko ikiganiro tugiye kugirana uri bwitware neza, sibyo, DJ Buriya? Uncyanukaho nkureba nkutakuye. Ceceka n'Imana cyane ko wa gikobwa we. Ubundi ari njyewe na ya Mana musenga, wemera nde? Imana mbona ari jamaa yangu. Urahingiye, DJ Buriya, gutumbwiraga Imana ni jamaa yako n'ibyaha ukorera ku isi. Ubimenye. Tutarajya kure, wowe namaze kubona ko udashobora no kujya ku isi cyangwa se mu muriro. Wowe ndakwicira mu maso yanjye. Ubundi Pazo umukundira iki, ko njya mugendana? Ibintu bye. Ibintu bizanye uburaya ahangaha, mpite nkukura mu bantu banjye, cyangwa nanjye uri uwanjye. Ndi muri gengo yawe. Muri make, uburaya wari uzanye nizere ko burangiriye hano. Byakemutse. Nta gukemuka, nta gukemuka, ndacyafite umujinya. Ngiye kugukura mu bantu banjye, mpite nkushyira mu muriro utazima, nawe ugende nk'abandi bose. Mfasha ungumishe. Ntacyo nagufasha. Ukeneye ko ngufasha iki, ko ari wowe ugomba kumenya uko wifasha, ari wowe wakoze ibyo tutagutumye? Ni ibitekerezo kuri ibyo bintu nabicamo. Nta bitekerezo nkuhaye. Mbwira impamvu yatumye utajya kugumura urubyiruko n'abandi bantu mugendana, kandi aribyo nagutumye. Sinzi. Suzi, suzi, suzi ibiki? Si ibyo ryo kuzana emuirene. Emu Irene we rwose, Emu Irene we. Have wizana akavuyo mu kazi n'ibintu rwinshi cyane. Buriyani, ndavuze ngo ujya kuzana Irene. Irene se yabaye iki? Mba mbona yarigiriye, Irene byaramucanze. Byaramucanze. Byaramuyobeye. Koherereza umuntu ku isi rero ajya abafasha kugumura urubyiruko. Ubwo mubirebana n'iki? Abigishe, mumenye, mugire mute? Dusobanukirwe. Urakoze cyane, aho turi kugendana. Ngaho noneho mbwira, bigenda bite iyo umugabo agiye kureba umugore we? Umugabo atasanga nta sutiye wambaye. Turashize noneho, Buriyani arabihuye. None se buriya ari umugabo n'umugore, ukunda nde? Umugabo. None se buriya iyo bigeze ku bakobwa, ukunda bameze gute? Kana gashinze ibere, rishinze rimeze gutya. Ego wanshinzi we, noneho mugira inshinzi zifite amabere ameze gutyo? Zirahari. Ego satani, ku mbaraga zanjye zirahari. Ubwo zisiga utuye tuvuta? Rwa karami. Nizere ko mufite indaya za VIP, nizere ko mudafite abantu baciriritse. Uduciriritse turahari. Twe ntabwo tujya dukorana n'ibintu birimo indaya. Buriyane, ndakwiyamye, subira ku isi nonaha. Twe ntabwo twize ibintu by'uburayi. Mwataye amashuri mukanga kwiga. Buriyane, ntuze kuntukira iwanjye. Ndakubwiye ngo amashuri narayize, nubwo nize primaire gusa, ariko nakubwiraga ibyo kwiga ibintu by'uburaya. Si twiga uburaya hano, ndakwiyamye. Nta segonderi, nta cyabaye. Uravuze ngo ubwo ndinjije njyewe wabishyize ku isi akazi. Muri make, ngiye ku gicucu. Subira kwiga. Uzanye itegeko ryawe ahangaha, nawe uhita uhindukira ujya muri uwo muriro uri inyuma vuba vuba none ntibivuga. Oya. Oya, yasohoka kuko unyita injiji. Wacikirije amashuri mu wa kane. Hita ujya muri uwo muriro vuba nonaha, ni ku itegeko ryanjye. Sitaki. Ariko ubundi buriya unywa ibiki? Mwisigara. Utangiye kumbwiza ukuri rwose, ubwo umbwiye kunywa isigara, hari abandi bantu uzi baba banywa amasigara? Ndabazi. Ni bande se kandi, buriya abo bantu mwirirwana hehe, mu bice musangira amatabi? Twirirwa dusangira amayoga. Mwebwe musangira amayoga nyine n'ibitabi, hari ikindi kintu mukora se basi kizima kuri wowe? Mugasambana akagurisha. Cyambaye nka Brian atangiye kuvuga ibigambo bibi hano hantu we. Brian, urongera kuvuga ijambo gusambana, ndagusunikira muri uwo muriro uri inyuma yawe. Gusambana ni ikinyarwanda cyemewe. Nigishaka kibe cyemewe cyangwa kitemewe, hano ikuzimu nta kintu na kimwe twemera. Dufite umuriro, dufite inzoga, dufite amatabi, nta kibazo gihari. Washaka kumbwira yuko ugiye kunsuzugura? Ahubwo wirirwa ku itabi, isigara warikizanga ngo wemeje. Brian, nyuma yo kuvuga ibintu byo kurongorana hano ikuzimu, nanjye ugiye kuntuka unshinja kunywa amatabi? Avuga ibyo kurongorana. Brian, waba wabivuze cyangwa utabivuze, ngiye kugufatira umwanzuro ntitaye ku cyo wica. Ese ubundi ubwo ubona uri iki imbere yanjye? Mwagiye mureka gukina n'abana b'abayobozi. Ikibazo cya nyuma, uremera ko uri ikuzimu? Ndimo indani. Niba uri ikuzimu, uremera kuzana fiancé wawe? Fiancé wuhe? Nyanyanyanya, okay, hita ujya mu muriro nonaha. Mama. Gusa nyine wikiyamagaza nyoko, hano ni ikuzimu, buri muntu afukwe. Ubwo urumva wifuza ko mukorera iki? Turyamana. Reka, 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 Brian, wirengera, reka wirengera, ntabwo naryamana nawe. Genda uryamane na Pazo. Kwa kuntu acecetse cyane, bisaba kumubwira nkakugurira. Ariko yumvira ukuntu wateze gute, wumva ko yakugurira se wowe utamuguriye? Ujya kumureba nta kintu ufite. Nta giceri. Ibaze kujya kureba umusore nta giceri, ukaba wumva ko ari bugufashe iki se? Buriya mbabarira uvane ubutesi aha ngaha. Buriya ndakwiyamye. Ubundi se wangira icyo abasore batije? Ko nanjye yagira agatuza kakazajya kagira ngo. Da da, ndebera mbese ibyo yigira. Ngaho mbwira umwe mu basore uzi i Kigali ukora ibyo bintu. Cedric. Uwo Cedric ndamushaka nonaha mu rubanza rwe. Urava hano ahita yinjira. Komana we. Have Brian, wizana ibintu by'umuhanga, aha ni ikuzimu. Uwo Cedric ubundi umukundira iki gituma umugirira impuhwe? Yakize ari umwana. Ubundi Brian, hari ibagare igutereta ku isi? Irahari. Irahari? Irahari. Ngaho mbwira, mwaryamanye ryari? Ku itariki 31. Kuri 31 mu mwakoze iki se? Brian, Brian, urajya ikuzimu ngo mwakoze Ibintu. Ibintu. Ariko Brian, ibyo n'ibice noneho wigize ntandukanyiriza ibya pazo n'iby'iyo bogaye muteretana. Ntabwo nzi kubatandukana. Ntabwo uzi ko batandukanye se? Si wowe muba muri kumwe? Okay Brian, ngiye kubera usubire hasi ku isi, ariko nugaruka ntabyo kuza unkanga untonomera. Mbifitiye ubushobozi ukaza unkanga, njye naguhereza kandi noneho. Kandi noneho ibice, Brian, wa muswa we. Ubu kumumbona nanga abaswa. Anda Brian, mu muriro wagezeyo. N'Imana ntibikunda. Nawe ugenda ku isi, ndakubabariye.